Okay, turagarutse rero mu gice cya kabiri cya BTN Morning Live, aho tuganira rero ku nsanganyamatsiko yacu. Kuri ubu rero tugiye kurebera hamwe amakimbirane yo mu ngo, by'umwihariko amakimbirane akomeje kugaragara akavamo no kwicana hagati y'abantu mu muryango. Burya muryango ugizwe n'ababyeyi ndetse n'abana, twaje tubibona mu minsi yashize ndetse no kugeza kuri uyu munsi. Ugasanga umubyeyi ngo yishe umwana we, umugore yishe umugabo, umugabo yishe umugore. Ikibazo cy'amakimbirane yo mu ngo akomeje kugaragara ya hato na hato. Ese ibi biraterwa n'iki? Hakorwa iki kugira ngo ibi birangire? Tugeze kubikomezaho tugitangira, turavuga tuti ngiye uko mbibona kugira ngo umuntu azagire aho yicundi byaranyuze mu nzira ndende cyane. Twabibonye ko mu ikigaragara cyo abantu benshi bakunze gupfa imitungo. Yego, umutungo ugasanga bamwe barapfa ihene, abandi barapfa amasambu, abandi abatwabonye none uyu munsi tugiye kugaruka by'umwihariko bari gupfa amafaranga ibiceri 200. Noneho aha ngaha mu karere ka Gisagara ibiceri 200 bitumye umugabo yica umugore mu gihe mu minsi yashize umwana yapfakaje nyina kubera 2012. Yego, yiciye umugabo wa nyina. Iyo tuvuga ibi ngibi ni inkuru, ntago ari inkuru ishimishije, ni inkuru ibabaje. So twabivuzeho kugira ngo ibi bintu bicike burundu. Ntago twifuza kujya twumva buri munsi umuntu yisha undi kubera amakimbirane yo mu ngo. Hari imiryango ibishinzwe, hari imiryango nkunda kubivuga, imiryango iba yarashoyemo amafaranga menshi kugira ngo bakemure ibibazo byo mu ngo, ariko si nibaza kugira ngo bigere kuri iyi level. Ese imiryango muri iki gihe cya COVID-19 bafite imbogamizi zo kuba bajya gutanga bya biganiro? Ese radio zibereye iki, televiziyo zibereye iki kugira ngo umunsi ku munsi mubwire abantu kwirinda aya makimbirane ya hato na hato avamo no kwicana hagati y'abantu? Tumva mbere yuko dukomeza byinshi kuri iyi nsanganyamatsiko yacu, twasoma ibijyanye n'iyi nkuru yo mu karere ka Gisagara. Gerageza uyinsomere, nanjye ndaza kukubwira noneho undi mukanya rwose wishe. Oya, yishe ndetse kandi uwo nguwo wowe. Oya, ntabwo bibaye vuba aha ngaha, turaza kubigarukaho nabyo. Ibindi byagiye biba ni byinshi, gusa nabashije gufatamo imwe mu nkuru nayo y'umugabo wishe umugore we amuhoye umurima w'ibisheke. Ni ukuvuga ngo aya makimbirane impamvu tuyagarukaho ntagaruka ari ibintu byabaye ejo hashize cyangwa se umwaka washize. Ni ibintu bigenda bigaruka umunsi ku munsi. Ikintu dukomeza kwibazaho ko tubivuga, abayobozi mukatubwira ngo ni ikibazo cy'amakimbirane turi kukiganiraho, turi kukigaho, ariko ni gute nanone kuri ubu ngubu aya makimbirane aba yakomeje kongera kugaruka nanone mu miryango? Kandi mwarabaganirije, mwarababaye hafi, yewe ntibane twaze COVID-19 iyi yajejo. Yajejo rwose. Yajejo nagaruka kuvuga ngo ni ibintu bimaze igihe, ni ibintu bimaze igihe kinini, ariko turaganira ukumva barakubwiye ngo umuntu ngo twaramuganirije ngo yaraje kuvuga ngaha mu kagari. Oya, turashaka rero muduhe igisubizo kirambye kinafatika. Reka rero turebe ibijyanye n'iyi nkuru yo mu karere ka Gisagara. Umugabo wo mu murenge wa Muganza ni mu karere ka Gisagara yatawe muri yombi n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB, akurikiranyweho icyaha cyo kwica umugore we amutemye. Icyo cyaha uwo mugabo witwa Nkurabanga Rura akekwaho cyabaye ku mugoroba wo kuri uyu wa gatatu, ni ukuvuga ngo ni ku gatatu cy'icyumweru, ariko yafashwe mu gitondo cyo kuri uyu wa kane. Umunsi w'ejo ngo yafashwe. Amakuru aturuka mu murenge wa Muganza avuga ko uwo mugabo yasabye umugore we witwa Ntabuzaza Domitriya amafaranga 200 yo kunywera, ayamwimye ahita amutema ijosi n'akaboko. Amafaranga 200 yayamwimye afata icyemezo cyo kumutema ijosi n'akaboko. Uyu mugabo uko biri kose ntiyari yanyweye, kuko yasabaga amafaranga yo kujya kunywa. Niba yananyweye yari agifite ubwenge bwo kuba yasaba ayo mafaranga. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'agateganyo w'umurenge wa Muganza Nkunda Alex akaba yabwiye ikinyamakuru Igihe dukesha iyi nkuru ko amakuru y'ibanze bamenye ari uko bapfuye amafaranga 200. Yagize ati ejo nimugoroba umugore avuye mu murima guhinga yahuye n'umugabo we, umugabo amusaba amafaranga 200 yo kunywera inzoga, undi arayamwima, yahisemo kubita inkoni yari afite aranamutema. Yamutemye ku kaboko n'ijosi. Akimara kumutema ntabwo yahise apfa, ahubwo yahungiye mu rugo rw'umuturanyi abari hagwa.
nkurabangarura w'imyaka 48 n'umugore we nta buzaza imyaka 55 aramaze imyaka igera ku 10 babana 10 yose mu buryo butemewe n'amategeko ariko ntabwo bigeze babyarana umwana bamwe mu baturanyi babo bavuga ko bari babanye neza batagirana amakimbirane ariko mu minsi ishize bigeze gukimbirana bapfa ku mugabo yagurishije imbuto zabo zihinze mu gishanga cy'akanyaru ariko akabishye umugore ko atazigurishije kuko yabuze umuguzi nyuma umugore ngo yaje kumenya ko yazigurishije akabimuhisha bituma bakimbirana ariko baza kwiyunga birarangira yego umunyamabanga nshingwabikorwa w'agateganyo w'umurenge wa Muganza Munda Alexis yasabye abaturage kwirinda amakimbirane no gukemura ibibazo bafitanye binyuze mu biganiro birinda ibyaha bishobora kuvamo n'urupfu yibukije ko abafite amakimbirane bajya biyambaza imiryango cyangwa ubuyobozi bukabafasha kuyakemura umurambo wa nyakwigendera wajyanywe ku bitaro bya Kibirizi gusuzumwa naho nkurabangarura ukekwaho kwica uyu mugore we ari kuri station ya Ribu ya Muganza ngayo nguko rero ibyo kwa nkurabangarura yego ndetse n'umufasha we Domitriya nta buzaza urumva ko aba baturanyi be baravuga bati busanzwe nta makimbirane ariko bakagaruka bavuga ati bari baherutse gukimbirana bapfa ko uyu mugabo yagurishije yaba yaragurishije imbuto yabihinze yego urumva kuko biri kose amakimbirane yabaye horatifa nkuko nabivuze aba bantu barakimbiranye bagirana ikibazo hagati yabo niba cyaranarangiye ariko cyabayeho byo nkubwira ngo ntago yaje ahita mwica gutyo gusa cyangwa ahita mukubita gutyo gusa ahubwo ni ikibazo abantu basanga bari basanga hagati yabo nta muntu uri kubumva buri kugira ngo amakimbirane ajye kwambuka urugo rumwe yambuka imiyenzi agere mu rundi aba yafashe intera ariko kwa kundi dushwana buhoro mu cyumba n'abana bo muri salon ntibabyumve ahubwo ni dushwana n'uri koza ibyombo cyangwa se n'uri kumesa hanze ntabyumve biriya nibyo bibi ujya kubona ukabona umubyeyi cyangwa se umwe muri mwe mu babyeyi asohotse yazenze amarira mu maso ntabwo ubuze ikintu cyabereye hariya kandi kuba utanabyitayeho ntushobora kubibona ntabwo umuntu mu gitondo yabyuka ngo avuge ngo agiye kwitemera umugore cyangwa se ngo agiye kwikubitira umwana cyangwa se ngo agiye kwica umugabo wa nyina ndetse n'ibindi bintu byose ni ikintu aba yarageze gute kiba cyaramurakaje cyane akaba turi cyabonye hafi hakabamo n'abandi bantu bafite indi myumvire nanone avuga ati nzamuhemukira kandi azabibona ugasanga umuntu agufite inziga ntubizi ahangaha rero ngiye ikintu nareba ndifuza kubwira abantu bose mudukurikiye aya makimbirane yo mu ngo iyo byatangiye gusakuza kugera kuri aho ngaho ubwo ngo abantu bapfuye imirima bigasakuza abaturage bakabimenya abaturanye urya umuturanye n'icyabereye horati yego abaturanye umunsi ku munsi barafashanya niba umuntu atewe muturanye uguma kumutabara ariko none niba ubona hari ikibazo kigaragara mu muryango wa runaka nge numva ko wakabwiye ubuyobozi yego ko hari ikibazo kiri muri uriya muryango kugira ngo ibi bintu bicike uruhare ni urwacu abayobozi umunsi ku munsi namwe mushyireho akanyu mufashe aba banyarwanda mufashe aba bantu muyoboye umunsi ku munsi mumenye ngo kwa runaka niba bapfuye iki ngiki uyu munsi niba biyunze ese jo bimeze bite kuko ari ukuntu abantu bagirana amakimbirane bigatuza ariko inzika ratifa kayigumana inzika ntishira cyane kandi muri we bikaba bikirimo kandi uwo muntu iyo afite inzika umunsi ku munsi akomeza niba atanagukubise anakubwira nabi yego ukumva arakuninura nuko haza abashyitsi turi kuvuga amakimbirane yo mu ngo kuko ni nayo menshi ushobora kumva n'uyu nguyu yishe umugore ntabwo yishe n'abana bari kwica ababyeyi cyangwa ababyeyi bakica abana ni ukuvuga ngo hari ukuntu umuntu aba yarakugize hari ukuntu umuntu mutangira kubana yaragufashe uko we yifuza njyewe ngira amahane urabizi cyangwa se ngira umujinya ngira gute noneho mukimara kubana agatavuga ati ubona kikaga ko uriya muntu ari we ntabwo ari we kandi sinzabihindura kandi sinzanabyihanganira ubwo nzagira gute nzakora
icyo ngomba gukora ari naho twanagatse tukavuga tuti mwebwe iyo mugiye gushaka Liliane nka kugira marene cyangwa kangira marene wawe ungira marene kuko ndi mwiza nzaryoshye kujya uzaryoshye amafoto ngira marene kuko ndi umujyanama wawe mwiza ya uzangira marene kwa ko ndi inshuti yawe kuko hari igihe ushobora gufata umuntu ukamugira umujyanama mu rugo rwawe cyangwa se ukamugira umutemwe mu rugo rwawe ntagira ikintu agufasha ntakube hafi cyangwa ntuzanafungwe bavuga nago ratifana mubwira ibintu byanjye byose kandi nari marene mu mafoto yewe no gusinya ku murenge n'ingi waruhagaze ruhande rwawe ariko niwambwira ibintu byose niwambwira ikibazo niwavuga niwagera gute ugasanga twaje gusanga amakimbirane yo mu ngo akenshi n'ubushakashatsi bwarakozwe atangira abantu bagitangira kubana ariko bataziranye kwa kundi muva cyagiye cya bita ngo nukwabuke ubundi bukirangiye ariko sukora hari abantu batangira kumenyana hari niko sukora abantu batera brage ngo iyo bukirangiye hakurikiraho gikakarubamo urumva aya makimbirane yo mu ngo by'umwihariko tujye kureba ariko bimwe mu bintu bitera aya makimbirane inkomoko rero y'aya makimbirane uranyemerera ngo usomere gatoya ahangaha ni inkuru irasa naho ikuza ariko n'ubushakashatsi bwakozwe inkomoko y'amakimbirane mu miryango ihera mbere y'uko y'urushako ubushakashatsi niko bugira gute mbere y'urushako mbere y'uko abantu bashakana mbere y'uko abantu bashakana rwa ngo nibyo nakubwiraga ibintu nasomaga byose biragiye nseregere bishake rwa ngo abantu iyo batari iyo uri kuntereta sherishushu ubu mbonamo nyine umwiza wifuza w'imico myiza w'amagambo meza uvuga neza w'ijwi ryiza ariko iyo tugeze mu ntuza mu mwamaze kubana nyabwo Liliane umugabo akaza nta mafaranga afite bigaragara ko ntayo afite kandi ukeneye igikwembe cyangwa ukeneye niyo telefone aho nugira gute ni ubonere umuntu akavuga uti umuntu n'uyu nguri kuvuga ngo gushakana kw'abantu bataziranye neza no gukurikira itungo ngo bikunze guteza amakimbirane mu miryango iyo abantu babanye bagasanga ibyo bari bakurikiye mu rushako atari ibyo babonye bidahari Wango rero aka kenshi bikunda gutera nyine umuntu kuvuga ati mu giswahili bavuga ngo ulidhani niye kumbe si uwo waruzi ko uwo muntu ariwe usanzwe ngiye mfite ko na impression ndi umugabo nkazana nkajya gutira akamodoka gatira n'akazu ka 6 months ariko wajye ubibona ko hari abantu bakora ubukwe batiriye n'intebe zo kwicaraho ahangaha icyo navuga benshi mu bantu bari kubana muri iki gihe ntabwo navuga ngo si bose ntabwo ari bose arakukunda cyangwa se avuga turamuntu turabana kuko afite iki kintu runaka uriya musore turabana kuko afite akazi keza turabana kuko azaza kundepoza mu modoka nziza cyangwa se afite physical appearance nziza ugasanga ntabwo rwa rukundo abantu bakera cyangwa ariko kera uziko nyogokuru wanjye wajyaga umbwira ati ngiye buriye kujya mu mbana na sogokuru wanyu banzanye mu ngobyi sinari nzi uwo tugiye kubana baranzana baranyururutsa njya nabona umugabo wanjye bwa mbere ari nawe umugabo cyane kandi babanye imyaka myinshi babyarana ba papa bakuru babo bashiriki babo none ukibaza uti nimba ngukibimugoro muri iyi minsi kandi niba ari viziyo ko viziyo nayo yarago niba ari iterambere turi kujyamo ariko naryo turimo turajya ahantu habi ugasanga umunsi ku munsi abantu barashwana barapfa umutungo yego umutungo naje gusanga nabyo biri mu kintu gikomeje gutuma abantu bagirana amakimbirane hagati yabo abo bapfuye amafaranga 200 yego ibi nibyo mu cyaro yego ahangaha mu mujyi wa Kigali ugasanga niba umugabo wawe cyangwa se niba umugore wawe ahembwa amafaranga Latifa urashaka ko umugore wawe ahembwa akazana wa mushahara akahita awuguhereza wose cyangwa se hari n'abagabo bajya guhembwa amafaranga y'abagore babo bikaba bizwi yego ku mu gihe cyo guhembwa niba ari 26 cyangwa 28 umugabo azaza afata umushahara wawe wa madame noneho ibi ngibi rero bituma riri ubanye n'umugabo ubizi yuko umusarere yawuvunikira cya gicuku byuka ari buyakira niye igicuka byuka nakaba ari buyakira urababara se muzabura gukimbirana gute noneho amakimbirane n'umuntu niba afashe umushahara wawe tukiri kuri icyo cy'umushahara sinibwira yuko azakugenera ibyo wifuza byose kuko uyu muntu afata umushahara we umenya n'icyo ukeneye kavuga ati wenda hari ibitagenda nshobora no guhindura umwenda nambara ku kazi maze kubimenyera kwambara imyenda imwe nshobora kuba nagura igitenge nshobora kuba na ariko umugabo niba ashaka gufata amafaranga yawe yose aranayashira wowe uhita uhinduka umugenderwa amafaranga ubyukira saa 12 arayashira umugenderwa w'ikorwa mu kigali
mushahara wawe amafaranga wakoreye ariko ibi ngibi nanone ugasanga ni bwa bwumvikane muke kuko sinibaza ko umuntu mwumvikana wa muntu mu gikundana mu kibana nkuko mwabanaga muri fiancée azaza kwibwira ngo ko muri fiancée ntabwo yaje gufata amafaranga yawe yaza mpandetse ntago yakana bagukeneye abagiranga kuryoshya ryoshye nyine mucere mwe harugwa bitinyuka bikoze wahita ntago yabikora harabwe atugati umuntu utamurenganza ariko kwisanzura nta kintu twavugana noneho rero iyo bigeze mu cyaro wenda tureke no mu cyaro mu buzima busanzwe riri abashuti bawozi bashatse baba bagabo cyangwa se baba bagore ni gakeye uzumva ngo bagiye kugisha inama habe ko babyeyi babo habe no kuri babandi babashyingiye cyangwa se habe no mu miryango wumva ati uyu nguyu ni masenge ni mukuru reka njye kumubaza kera ashaka byari bimeze bite ibyo bintu ntabwo tubikora ashaka ko wenda ari ukugirira ibanga ry'urugo nyabune ibanga ry'urugo reka nkubwire ibanga ry'urugo ibanga ry'umugabo wanjye ndibwiye mama ntiyarimena sibyo mama wawe ndibwiye masenge ntiyarimena ndibwiye data bukwe ntiyarimena kuko avuga ati nindimena nanye ndabandi gusenya urw'umwana wanjye niyo mpamvu ngo reba ubwire ikibazo umenye n'ikibazo umubwira umugabo ntazataye saa tatu z'ijoro avuye kureba maci mwiruka ngo ujye kwanjye kunywa umugabo yakunaniye sibyo umugabo ntazame hari abagabo bakora akazi k'ibiraka badahembwa salaire nk'abagabo bari kujya gukorera za Tanzania na za Heye ubu imipaka irafunze ufite gusanga umuntu avuga ati umugabo anyicishije inzara aranyisha aramaze ubibona yuko mwaheda transport byibuze kuvana kamwe kajya ahandi nayo bwari ikibazo hariho abantu bazamura ibibazo bidakomeye mu miryango abo sindi kumwe nabo hari abantu bameze nk'abari kwitetesha hari ukuntu umuntu ashaka ariko ubwana bugakomeza bukamujyamo agakomeza akaba umwana akera wamaga telefoni ihenze wamaga isa ihenze ariko umwaba y'umuryango ari guteganyiriza abana akeneye kuva mu bukode akaba yajya hehe yakubaka akazuke ariko akabona ikibazo gikomeye nk'icyo yaravuze umuntu akavuga ati njyewe ikibazo umugabo dufitanye salaire yanjye kuva mu kwambi kujya mu kwa 12 amaho 50% agafata iyindi kandi nayo atwaye se kandi noneho wowe umushahara wiwe nta kintu ushobora kuba umubaza ego ntacyo wamubaza aho ni side yo ku mugabo no ku mugore hakabaho n'umugore nawe uzonga umugabo akamubwira ati buri kwezi nakoze ntakoze depoza amafaranga nayo kuri konti yanjye njye nago naje aha gukena n'iwacu twararyaga amakimbirane y'umugore rero akavaho ngaho ku bijyanye no kuvuga ngo umutungo kutumvikana hagati y'umugore n'umugabo ku bijyanye n'umutungo wabo yaba ari ibyo biceri 200 cyaba ari icyo gihumbi ibyo ari 1200 ugasanga abantu barabipfuye noneho uko bigenda bikura bikarangira umwe akubise undi kintu agapfa erega kenshi ntabwo wanabigambiriye kumwica n'igihe ushaka kumukubita ariko bikamuviramo gupfa ari wo munsi we wageze warabibonye wa mubyeyi twageze dukora inkuru ahangaha umubyeyi uvuga ati ngiyewe umugabo wanjye arankubita yanavuze kazanyica buryo umuntu akubwiye ngo azakwica nshuti yanjye nakugira inama yo kuba wishakiye aho ubugiye nge ntago uriya ntureba hari ibintu bibiri na siporuta ariko ikintu cya mbere na siporuta fiziko nyine umuntu kunkubita fizikali uriya ufite kumbwira nabi wakwandika ka message wantuka watuma abantu ngo baze bantuke aho ngaho nta kibazo ariko iyo ufashe inkoni cyangwa n'ikindi kintu nkakomereka nibwo bwa mbere no bwa nyuma waba umbonye none ni muri avuze ngazakwica ngo umurambo wawe nibamenye n'ahantu wagiye ukigumira aho ngaho ati nyamara reka nkubwire ingo ababyeyi murazinambira but enough is enough noneho hari ukuntu ashaka kukubwira gutyo cyese nibaza ko ijambo kwica kugira ngo umuntu azarisohore mu kanwa ke yego aba yatekereje ibintu byinshi cyane nk'uko umuntu yakubwiye ati ndagukunda aba yatekereje ibintu byinshi cyangwa se ari irindi jambo ushaka kukubwira akaba yatekereje ibintu byinshi iyo umuntu akubwira rero ngo nzakwica yego uko biri kose hari ABCD aba yashyize mu mutwe akavuga ati runaka cyagiye byagenze gutya na gutya cyagiye bigenda gutya uyu munsi bimeze gutya nzakwica yego niyo mpamvu rero mu gihe bya bindi byose biba umunsi ku munsi wabiganiriza mugenzi wawe cyangwa se b'abaturanyi bakabafasha kuko hari ukuntu wumva bombori ku bantu umuturanyi cyangwa se ukumva nubwo akumva umugabo ari kubwira nabo umugore yego hari ukuntu abantu bahisha ibanga nk'uko nabivuze ugahisha ibanga ry'umuryango wawe ni byiza ko wahisha ibanga ry'umuryango wawe ariko umuntu niyo akubwira ngo arakwica
ubifate nk'ibiganiro bisanzwe ibintu byoroshye kuko uko bivuga niko bizarangira agukubise cyakintu runaka afite rega afite no kubivuga ati nzakwica undi muntu akabyumva akaza akaba yakwica abatumuga be yaravuze akazamwica yarabivuze rwose kenshi gashobuka ikindi hari uburyo abantu babanamo umuntu akajya ahora ahoza umuntu kunkeke ntavuze ngazakwica ntagusohoye mu nzu ariko amagambo ahora kubwira umunsi kuwundi akubabaza agukomeretsa umutima iyo umuntu mubana akubwira ati nta kintu maze akazi kawe nyine ni uguhora nyine bicaye aho ngaho ngewe nzu umuntu umugabo we yabwiye ati babanye 95 nanubu baracyari kumwe yego imyaka hafi 25 irimo ariko yaramubwiye ati ikintu kimwe gitumye nkiri kumwe nawe kimwe cyonyine nuko byibuze umbyarira abana beza nta kindi na mumaro wawe na kintu kizukora yibaze kuva muri 95 kugeza mu mwaka wa 2025 ariko amakimbirane ako kantu ko nyine yarakambwiye ndavuga nti uracyakurikiranwa ati eh rugo rwo muntu ugenda ngenda wowe ndo gufita hujya data arapfuye mama arapfuye watu barashize nizamu bara abantu bibwiraga yuko abantu bagirana ya makimbirane cyane okay nabato barayagira kwibaza bakuvuga ati naba bakishaka ubu ngubu aho kurasanga umuntu nka nk'uyu nguyu wishyo ndi baramaranye imyaka 10 ngeje ubundi nabonye umuntu oh no vungo babanye 95 kugeza kuri ubu ngubu imyaka 25 yabanye n'umugore we imyaka 38 bari muri divorce 38 umusaza ni mukuru ari muri 65 hafi 70 barapfa iki kuca cyakora byo none none ndaje reka turebe n'indi nkuru ni mu karere ka Rubavu ariko byo byabaye mu mpera z'umwaka ushize twagegeze kukusanya inkuru zibijya gusa n'ibi ngibi by'ubwicanyi bahagahato na hato bitewe n'amakimbirane mu muryango umugabo mu murenge wa Nyamyumba mu mwaka ushize witwa Mahangayiko Hussein yarakurikiranwe ngo kwica umugore we amutemye nyuma y'amakimbirane bari bamaranye iminsi bapfa umurima w'ibisheke abapfaga 200 aba barapfa umurima w'ibisheke ibi byabereye umudugudu wa Kaberamo akagari ka Burushya mu murenge wa Nyamyumba mu karere ka Rubavu uyu mugabo n'umugore babanaga batarasezeranye kuko yari umugore wa kabiri gusa baje gushwana biba ngombwa ku buyobozi bubagabanya imitungo bari bafitanye kuko banabyaranye abana 5 abana 5 ni benshi abantu bajya kujyana abana 5 bamaranye imyaka myinshi Umunyamabanga bikorwa w'umusigire wari uriho muri icyo gihe yavuze ko uyu mugabo yasanze umugore mu murima akamutema akoresheje umuhoro cyangwa se umupanga nk'uko benshi babyita aha ni Rubavu aho twaturi n'igisagara Gisagara kandi ni kese ebyiri zikurikiranye nyuma y'umwana wishe umugabo wa nyina amuzi 12 none aha Rubavu uyu mugabo yishe umugore amuziza umurima w'ibisheke ikindi kintu nibaza iyi nkuru ya Gisagara ni ya Rubavu iragaruka kuko abantu babana mu buryo butemewe n'amategeko twavuga iyi yaba aya ari impamvu nago yaba ariko ndafataho udupercentage dutoya uti gute iyo umugore n'umugabo babana batarasezeranye umwe muri bo abavuga ati imitungo ya kanaka nta access nyifiteho tibyo kuko yabiramo kumwica ntago yamwica ahubwo wa wundi ngenzi kese nziza nziza rwose nubira cyari imbutsi muri 2020 umugabo yabanye n'umugore ndabazi babanye umugore bon umugore ntagakora yarize ariko ntagashaka gukora kubera yuko avuga ati umugabo wanjye afite amafaranga umugabo n'umutafutaje nyine ajya gushaka yabonye amafaranga yubakazuka ve 25 million noneho umugore aravuga ati tujye muri civile kugira ngo ngire nange mboneho intuza icyakabiri ku mutungo wawe ati se hari ikibazo ko nubundi ibintu byose mbigukorera arambwira ati ho uramutupfuye ati se kuki ntegurupfu ati ho ya atufite gupfa cyane n'umuntu akubwiye gutyo wumva ko nta rukundo rurimo hagati yawe ati nk'ubu turi kumwe tumiranye neza abana ni sawa bariga atari kuramutupfuye ugapfataranye ndetse n'imitungo cyangwa tutaranasezeranye urumva we nasigarana iki ati bene wanyine baza bakayitwara kubibwira umugabo gutyo imitungo iradukoraho urumva kubibwira umugabo gutyo agutunze akugaburira uhita uvuga ati uyu muntu kumbi nta kindi kintu kimwicaje ahangaha ni imitungo cyane uguze ikintu nawe ariko wabyumva nese ubwo umuntu utegeka kukubwira ngo uramutse upfuye imitungo yawe byagenda bite nicyo kiba cyaramuzanye ngiye tuvugisha ukuri nicyo kiba cyaramuzanye uko aba yaraje gukurikira iyo mitungo mu gihe utaba uhari rero akeneye ko iyo mitungo isigara ariye umugabo ajya kubaza kwa nyirabukwe ati ma
none k'ikibazo cyaje cyo je ndagikiza gute amwe ikibazo ni kihe ati rero nyina mama wanjye ashaka ko dusezerana gukubera ko ngafite ikibazo cyo kunzapfa ngapfa nta mitungo musigiye gore nyina umukobwa agiye kubaza nyina ambwa ati eh kumbi nti muranasezerana nta nagahunda none ufite avuga ati none ahungiye ubwaye mu kigunda icyo kintu cyabayeho byabe ngo kumugabo avuga ati ninzarinda nanapfa no mwijuru ni duhura ngo tuzasezerana no mwijuru ni duhurirayo ariko rero nange umuntu twasezerana urukumva yamaze kumbwira ngo uramutupfuye ngo yewe yewe abana nabandi yavuze ati ikintu cyambabaje nuko we ataratekereje ati ndamutse mpfuye niki nakora kugira ngo abana banje babeho nubu turi kumwe ndi muzima ntacyo ndimo arakora arindiriye yuko nzapfa ati si imitungo yo niye kari inzu yonyine ko nta n'ikibazo afite nubwo ngo rero hari igihe umuntu agenda akagenda kisetingamo ibintu atabibona uwo muntu yakwica kameme yemenye yuko tutazasezerana no mwije tutazasezerana mfite kurakara nkabona agira ikindi ahako byamubwiye nitse kuko ikigo cyumvikana cyo ari umugore nawe ntago yari yoroshye ntago yari yoroshye nubwo rero hari abantu bagora abandi yubwiye umuntu ikintu nk'icyo ngicyo ubwiye umugore wawe ngo noneho hakazamo indi kese y'umuntu utarigeza byara abo bita ngo nurubereri urubereri eh kunutarabyaye n'urubereri ingumba buraba yarabyaye umwana umwe urubereri n'umutageza byara ukaba nk'ahantu nk'imyaka 10-15 famiye y'umugabika kwanjama iyawe kagucikaho noneho n'umugabo nawe akavuga ati hano hantu mu byukuri hakora iki aho no kwaka iki yiko ntago biba bikoroheye ariko nanone ariko sinzi impamvu abantu benshi iyo babuze urubyaro iyo umugore atabyaye umwana yego bikunze kwitirirwa umugore nyine ni ya myumvire kandi ikintu tugomba kumenya nuko n'umugabo ashobora kugira impamvu ituma atabyara ikese namenye rero ni iyi umugabo afite kubyara abantu uyu munsi ejo agahita agira ikibazo gituma atazongera kubyara afite kuvuga ngo runaka ko yari yarabyaye umwana se ngo ubwo nyine ni n'ubu ufite ikibazo noneho umuganga ahita kubaza kandi ikibazo wenda ari wowe umuganga aranakubaza ati se warabyaye aba bana n'abawe ngende umugabo ndabyara akubwira ati mbabarira ngo ukore DNA mbabarira ako kantu konyine kora DNA rebe kabana ari abawe iyo kubwiye gutyo guza mbere yo kwikora ngo gatekereza ahantu hose wagiye unyura n'abakobwa mwaryamanye cyangwa n'umugore mwashaka akavuga ati ariko beretse ubundi barabona koko n'abanjye hariho abantu bagiye babikora gutyo bagatesa abagore yakora DNA agasanga abana babiri agatatu bafite ntagarabi abo yumva ko yabyaye ku ruhande erega umujye umenya ko ari abantu hanga bacanye ku jisho muryama n'uyu munsi kandi ndayifite akavuga ati wanteye umva kuko wenda abona wifitiye kucya yawe akavuga ati wanteye none kuko ubabaye umwana ntureba kuvuga ati uyu muntu yasama ryari yabyara ryari byagenda gute ikijyanye no kuba rero abantu bagirana amakimbirane yabo kubijyanye no kuba ari ikibazo cy'uko umuntu atabyaye nabyo bikunze kugaragara cyane bikunze kugaragara cyane kandi nyamara abana nta n'umugisha umuntu ahabwa n'Imana niko navuga nko umuntu w'umukristo kuko hari ukuntu ushobora kuba utabyara ariko nta ruhare wigeze ubigiramo nta muntu utifuza kugira umwana kandi hari ukuntu ushobora kuba utabyara cyangwa utarabyaye ariko uzajya igihe ukabyara icya mbere ni icyizere ikindi hari abantu bajyana mu myaka 40 bakajya babyara niba babonye ejo bundi umudamu wabyaye abana ni bangahe niba atatu ni bane imana iyo igukereje iragutegera iragutegera uriya iba yamutegeye yihuse ni ukuvuga ngo ikindi kandi tugomba urabyakira ikintu udafitiye ubushobozi udafite ukuntu wahindura menya nk'ubu covid ntitwayihanagura ku isi cyane turabana nayo gute rero ni ukuvuga ngo urabyakira gusa aya makimbirane ntabwo ari muri gisagara gusa ari ahantu henshi hagiye hatandukanye watubwiye mu bice bitandukanye bigenda bigaragara ko rwose hari n'ahangaha Gicumbi mu mwaka ushize nawo mu kwa gatatu uyu mugore yishe umugabo akoresheje agafuri nawe ajya kwirega mu buyobozi aravuga ati njye nabirangije iyo umugore w'imyaka 27 yo mu murenge wa Ruvune mu karere ka Gicumbi yishe umugabo we uri mu kigero cy'imyaka 57 ayiwe yamo difference y'imyaka 3 amukubisa agafuni mu mutwe arangije ajya kwirega mu buyobozi aravuga ati ngewe rwose burya mushatse mwana mfunga nabirangije nta kindi umugore avuga ko bari bavuye gusangira mu kabari bageze mu rugo ngo umugabo amukubita inshyi rimwe kabiri gatatu arangije aramwihorera ajya kwiryamira mu ruganiriro noneho rero ahengera yasinziriye amukubita agafuni mu mutwe ikibazo kijyanye nanone ni inzoga ubusinzi nyamuneka inzoga zituma ubuza uwawe ubuzima cyangwa amahoro cyangwa umubuza amahoro
aya makimbirane tuvuga nkuko twaje tubivuga tubigarukaho aterwa n'ibintu byinshi yego ariko kenshi bikunze kugaragara ko abantu bajyana amakimbirane umwe muri bo aba yanyweye inzoga hari aba yasinze mu jambo sorry huye umwaka ushize nabwo umusaza mukuru yarafunguwe yavuye gusura nyirabukwe ari kumwe na madamu we ageze mu nzira bagaruka bari banyoye bizihiwe aramukubita ikintu umutwe ahita apfa urumva za nzoga urumva bwa businzi nabwo urumva ko biri kugenda buzamura intera umunsi ku munsi rero jewe icyo navuga tugana no kumusubiza mu kicacu cyo turebe ibijyanye n'ubutumwa abantu baduhaye amse biten turabakurikiye cyane ati mwe muravuga amakimbirane yo mungo ati ari ahantu henshi atahubwo ministeri zibishinzwe ndetse n'izijyanye n'uburenganzira bwa muntu bakurikirana ibi bintu ateka ikibazo ni kimwe ubuyobozi buhora buvuga ko buri kubyigaho ariko ni turabona umusaruro wabyo urumva rero koko buri gihe iyo tugiye ugiye kuganiriza n'umuyobozi iyo akarere nakabwiye ati aya makimbirane yo mu ngo twara yahagurukiye akubunga uyu mugoroba babyeyi ntihari kubera covid 19 ati mu mugoroba babyeyi rwose tubiganiraho bamutwara ariko ntabwo bikora ibiganiro ntabwo bikora uko muganiriza abaturage munsi ku munsi ibiganiro bihari twavuze ngo niba bitanashoboye ko abantu bahura tegura ikiganiro kuri radio cyangwa televiziyo cyane ariko ubu abantu bashobora no guhura ariko bagashyiramo ya metero erega ufite kudahamagara wihamagara umudugudu wose hamagara babandi bamutwara sibo urumva bazi n'ababandi bazi ko mu ngo zabo bitifashe neza cyangwa we byibuze witwara witangira iyindi kese fati kese yaratifa wenda na karera mwumvishe mu kwezi kwa mbere yiforowinge yonyine uvuge ngo urayikemuye birarangiye uri biko utabufashije umuryango kubera iki iminsi za biri imbere nubu byatangiye kugaragara abana bo mu muhanda bariyongereye atari uko ari imfubyi za genocide yakorewe abatutsi mu makimbirane yanyu agaragara munsi ku munsi kandi abo bana buri ikintu mutazi nago bagoma muri izo nce zanyu bose biyizera mu mujyi wa Kigali cyane n'ese wajya kuba mu bibo mu cyane ndagwije kandi aza mu mujyi wa Kigali wamaye ijana ukarimuha wamaye irindazi ukarimuha gutyo aya makimbirane yo mu ngo rero agenda afata iyindi ntera kandi agira ingaruka ku bana b'u Rwanda umwana ntiyize ntarezwe n'ababyeyi ntamareka muri nzu zamukora mu muhanda ni ukuvuga ngo ubuntu buri muntu benshi babaye banyamwigendaho uramufasha umunsi ejo ntuzamubona ariko umubyeyi niba umwana yishe se cyangwa se yishe umugabo wa nyina cyangwa yishe na nyina bundi kera abana bakundaga ba nyirakuru abana bakundaga ba nyina nyina guzi ibintu byawe ibintu byate ntago uzi ibintu byate rya rukundo ibintu byateye ntago byoroshye gusana none ariko tuzagarukaho ikintu bita ijambo rukundo rubu rw'ukunda umubyeyi rubu rw'ukunda umukunzi wawe mudafite ikintu muhuriyeho ariko umuntu mu bantu bijyana n'urukundo riria n'andi umuntu asita akambwira ati komera yitsabwa mwanga urakire ni topic ntago byoroshye no twabiganiraho bukira bugacya gusa nanone ngiye wicyo navuga nuko reka dusome n'ubutumwa bw'abantu baduhaye ibitekerezo kubijyanye ni insanganyamatsiko yacu twagarutseho hari uwitwa Evode yagize ati mwirwe neza ikibazo cy'amakimbirane kirakomeye gusa ubuyobozi bukomeze bwigishe no muri ibi bihe by'umwihariko muri ibi bihe ngo bya covid 19 aho abantu benshi batari kujya mu kazi bari kwirirwa mu rugo urabona ko ikibazo cy'amakimbirane kigenda kizamuka ari nabyo bituma abantu bicana hagati yabo gusa bikwiye gucika nk'abanyarwanda ibyo twarabirenze urakoze cyane Evode uyu nawe rero yitwa Jado ati mwaramutse ati amakimbirane yo mu ngo amaze gufata iyindi ntera ati mfite ikibazo yuko harije kizagera ugasanga abantu babana n'ubundi bashwana umunsi ku wundi atareke ibyo bitera ubwoba bagiye gushaka kuko bavuga bati hari ahantu menya hari igihuru kitagaragara neza abantu bagiye gushaka tuganiriye bino bintu save the zindi mpamvu zisubiza umukobwa washeze agiye gushaka nubwo wamubwira ngo bimeze bite oya n'ubundi umukobwa ujya gushaka ntushobora kumubuza aba ari n'umuntu iyo wanze ari ibyaha yamaze gufata icyemezo ati ariko mu kinyarwanda ndavuga ngo umuhana avayo ntabwo umuhana ajyayo ubu turabivuga abantu mwese mufite ubukwe mu kwa karindwi no mu kwa munani muzikorera ubukwe bwanyu kandi muzagire n'ubukwe bwiza ariko ikibazo ntabwo kigaragara ikibazo kiri mu rugo sinzi kereka mwebwe mujya munabikora iyo bari kwigira
iyo bagiye gukora ubukwe niwacu birahari barabaganiriza ako wenda mwebwe wenda mushobora kumfata umwanya munini kuko hari amezi muragomba kuba yiga ari amezi rero yigurushako ntibatwemerera tugashyiramo request zacu muri biriya bintu biga kuko bagora kwigisha uko bibiri bivuga koko kandi bivuga nanyi byanze kuvuga ngo bashobora kwigisha ku byanye niko ni ariko kamana umuntu baguhaye nk'ingero z'abantu barakuvuga ati umuntu niba utamushaka wamuretse cyangwa se waretse kumwica riria erego uwo muntu udashaka kano kanyu ushaka kwica hari ahandi hanafite agaciro ikindi kandi aya mahugurwa cyangwa se izimpanuro ababyeyi batanga yewe icaza umwana wawe umuganirize ataragera kuri bya bibazo umubwize n'ukuri wirekura umubwiye ati mwana wanjye gutya na gutya na gutya uzahura n'iki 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 ari kuzitware gutya yewe ibintu bredo shabazaraje zisa nkaho zifashije abantu ariko nazo nsigaye mbona noneho gahunda yazo yarahifana none entertainment bisigaye byarabaye kugenda mukidagadura mukifotoreza ku mugeni mukarya amakeke mukanywa amafanta izanyigisho zatangwaga ntago zigitangwa hari tugana ku musozo ugasanga niba bahaye umuntu ijambo ngo natange inyigisho ugasanga nibintu bavuze rwose ni ibintu umva ntange namubwira ntararugeramo ariko ufite experience ubimaranye imyaka 8 5 maze mu rugo imyaka 3 imyaka 5 ubu baramaze kubonamo bamaze muri ya 5-3 wabwira wamaze kubonamo ukamuhanageyo muzamuhana ruko yagize ikibazo ariko yagiye akura nibazo nyaramutse neza yego sandiri yego ngao Sandrine ikibazo cyanyu ubuyobozi burakizi ikibazo cyanyu ubuyobozi burakizi cyangwa niba ufite ikibazo none se ni uburwayi ni ubusinzi ubona biterwa n'iki nuko ameze ababyeyi se mwaba mwarababwiye ikibazo mwagize aragukubita se aragukubita oya nago rero buryo ibintu nk'ibyo ngibyo byajya birangira gutyo ngo yagukubise uyu munsi uratuje ngiye cyo nakubwira nuko wagana inzego zibishinzwe uko wakubiswe ukaripotinga uko wabwiwe nabo ukaripotinga ugatanga n'ibimenyetso kuko bishobora kuzakuviramo kwejo nejo bundi wakumva nawe yakwishe ikindi aramutse agize ikibazo akaba yakwiyahura cyangwa se akaba yakwicwa n'ikindi kintu niwe bizagarukaho kubera ko niwe muhora mugirana amakimbirane
kawe. Urumva rero yuko wowe n'umuryango wawe muri mu kibazo gikomeye, ariko hari inzego zirenze mudugudu, hari inzego zirenze umurenge zishinzwe ibyo bibazo. Aramutse agize ikibazo niba koko arwaye ikibazo afite ikibazo cyo mu mutwe, bashobora kuba bamukurikirana cyangwa se bakaba bamuvura. Ariko naramuka apfuye ari mu maboko yawe hari nk'umudamu, nabike se uzayisimbuka pe. Niwe bizafata kandi bizabakore wamwe. Sandrine, gerageza wegere abayobozi bari hafi yawe, wigarukira kuri mudugudu, mudugudu washobora kuba baziranye cyangwa se ari ubukundi anamutinya. Gerageza ujye ku bayobozi bari hejuru yawe, mu gihe ugize ikibazo utanga amakuru, uko ugize ikibazo utanga amakuru. Wishinganisha naho kuhaguma ngo byarakunaniye kuhava, washaka kuzahava wapfuye cyangwa se we yapfuye cyangwa yakwiciye umwana. Ukabukira aho ngaho utujije, utazamura ikibazo ku nzego zo hejuru. Sandrine, gerageza ugere. Ashobora kuba arwaye mutabizi ko afite ikibazo kindi atabasha kuvuga, kandi nawe kimubangamiye. Wowe ukaba uripotinga nk'umuntu wenda ukubangamiye, ariko nawe muri we abangamiwe. Bivuga ngo niyo mpamvu ushobora kugendesha kuvuga uti wena nko kuri polisi mu ndebere uyu muntu afite ikibazo cy'imu mutwe gituma uyu munsi aba ari mwiza ejo agahinduka. Umuntu muranye iyo myaka yose ari ukwica aba yarakwisha, ariko ikizakurikiraho ntiwamenya umuntu ni mugari cyangwa nawe afite intambara arwana nawe y'umutima imugora imuvuna, wenda uko wabivuga ku nzego zo hejuru wamufasha kandi nawe ukaba wifashije. Gerageza wegere ubuyobozi buzagufasha. Uwo ntagaruka ntagari hejuru y'amategeko, niyo mpamvu ukuhuye n'ikibazo uzajya uripotinga cyangwa se ugatanga amakuru ku buyobozi ukavuga ati uyu munsi byagenze gutya na gutya. Ariko nubwo uvuga ngo imitungo nta mitungo iruta ubuzima bwawe mubyeyi, ubuzima bwawe buza hejuru y'iyo mitungo. Abana bawe ni babiri ariko afite mwese kubisasira na ya mitungo, ugasanga nta kintu ukuyemo. Ikintu cya mbere n'ubuzima bwawe n'ubw'abana bawe, nawe kandi ushobora kuba torohewe, ushobora kuba wamuha wenda nk'iminsi ibiri, iminsi itatu, ukareba aho bigana. Kubera ko n'ubundi ufite gusanga umubangamiye, aruvuga umubangamiye, nawe kandi arakubangamiye. Mufite muri famiye, mufitemo abaganga, hari abazi indwara zo mu mutwe cyangwa se n'ibindi bibazo, mukamufasha byakwanga ubuzima bwawe buza mbere y'ibindi bintu byose rwose. Wowe yegera ubuyobozi Sandri, yegera ubuyobozi cyane uko bishoboka byose, kandi nzi neza ko bazagufasha aho kugira ngo uzisange ejo n'ejo bundi wapfuye. Urakoze kandi ukomeze kwihangana. Nakoze nawe. Urumva ko ikibazo cya Sandrine kirakomeye, icyo twaza tuvuga ni ukuvuga ngo afite umuntu ntazamureka, ariko nanone uwo muntu aramubangamiye. Ariko hari urundi ruhande nanone tutajya tureba rw'abantu bifite ibibazo byabo byo mu mutwe bibahangayikishije, nabo batazi yuko bafite, ugasanga umuntu buri gihe ari muri bad email, ariko noneho nawe atazi ikibimutera. Urundi nakavuga ati uyu mugabo ni uwanjye nta hantu azajya, tuzagumana, aho ugasanga nawe uramubangamiye. BTN alo, gerageza wegere kure ya televiziyo yawe kugira ngo twumvikane. Alo, gabanya televiziyo yawe. Agiye. Nibyo navugaga, ugasanga nawe ubwe afite ikibazo muri we ntabasha kugisobanukirwa, ariko nta muntu uri hejuru y'itegeko. Umuntu uwo ari we wese nta muntu uri hejuru y'itegeko. Iyo tuvuze abayobozi batabwa muri yombi ari abayobozi nkaswe umuntu usanzwe, nawe burya abasha kuba yagenda. BTN alo,
Yati mwaramutse ati giye kubwanje nkundi ikiganiro cyanyu ni Bosco aherereye ihuye Bosco telefone yibarakize simbizi ati mwaramutse ati Fana Liliane ati mwakoze kudushyirira iyo nsanganya matsiko gusa ingo ziri gusenyuka ari nyinshi ko imitungo ngo ko imitungo irarikoze pe imitungo nayo rero yazonze abantu ikwera kurumva umuntu akubwira ati ntago nzasiga bino bintu mwaramutse ati ngiyewe maze imyaka igera kuri 5 nubatse nashakanye nashatse mabuko atabishaka ariko nubu ntakiza abo abona mu rugo rwacu nta nama ntiyadusura ahubwo aradu stressa cyane ati umukobwa we aramuje ati ara bo ashaka ngo aramutuma akamutuka ati nyinumva ko babangamiwe nande na nyirabukwe ba nyirabukwe abantu nabo ratifa nubwo tutabavuze hari ukuntu batera ikibazo mu rugo bamabuko nabo barazonga n'icyo kibazo mu rugo rwose niyo muturanye noneho ugasanga rwose niba mwitekeye inyama nawe urumva ko uwo munsi yateka inyama mani bikurinde cyangwa se niba umuhungu we yakugurira igitenge akumva ko nawe agomba kumugurira igitenge yes iyo umusore wawe washatse abagiye gushaka ubundi buzima abavuye ku ibere rya washutse agiye iyo utamurekwe rero ngo agende abumusore yubaka biguru ntege kandi bikagenda cyane burya abahungu bizirika kuri ba mama wawe ndabatinya nye nkibaza ni kuki iyo umukobwa ashatse atajyana na nyina nayo se ahubwo twebwe uzarya abakobwa niyo twashatse twageze mu ngo zabo basigara bagutuma zacu wawe no mubyeyi wawe ariko na none ubwo namushimira ubuzima bwawe bwose ariko iyo umwe involved cyangwa se iyo umushyize muri mariage cyangwa se mu rushako rwawe mu rugo rwawe akazi kawe rwose kaba kabaye kuba kabe uyu ati ati nimero okay ngo bafitanye ubuyobozi buri kumuhambiraho imesaje ye yatangiriye hagati ndaza kwisoma mu kanya uyu ati yatabashiri mwaramutse ni mama Elve mwe n'ushuti wacu byatari ati gusa muramba sabira umugisha w'Imana kuko Imana zanyuzi inama zanyuzi igisha benshi icyo navuga nuko mbere yo kurushinga banza wige neza uwo mugiye kubana unabisengere kugira ngo nuhura n'ibibazo Imana igushoboze kwihangana kuko ibibazo ntibyabura ariko se iyo bije nakwitwara gute murakoze mama Elve murakoze cyane mama Elve uteka guha umugisha yati ati byo mu miryango ni hatari none se nkubaze nkubu baguhamagaye mu baturanyi ngo bafitanye ikibazo wahagera ugasanga bamaze amezi arindwi bashyingiwe ugasanga bapfa ko umugore yanduye kandi barashyingiwe bari bazima byarangiriwe abo mukobwa bakavuga ko umugabo abangira umwana kandi nyamara umugabo yera yarahebeye urwaje akemera kubana nawe ati wakora iki eti se uwo mugabo ni ikibazo ehe erega ntabwo twavuze ko abagabo ari bo babi oya twavuze amakimbirane umuryango muri rusange ushobora kuba abantu bari kutwumva nabi abagore ntabwo turi shyashya pe nanabihamye kuko hari abagore benshi nabo ubwabo bisenyera ingo zabo ugasanga umugore ageze mu rugo rwiwe atangiye guhindura imyitwarire ye yamurangaga muri fiancée uko yari ariko tukomeza ubungu uko bakimbirana n'abagore bica bagaburiga eh sinabikubwiye se abagore abagabo bonyine bica abagore umugore wakubise umugore w'isuku umwaka ushize akajya kwirega mu buryo bwavuga ati ngiye ikibazo kiriho ruri hose ntabwo ruri kubagabo eh ni ukuvuga ngo rero uyu we afite ikibazo gikomeye cyane ibaze kwandura mu mezi arindwi kandi barafinye bagasangamo nibaze ibaze nyine okay ati mwana mutse ni Bella yati Rwamagana ati ariko uwo mubyeyi ntiyarenganye ati ubuyobozi bumwiteho inkuru tumaze kureba avuga ati uyu mubyeyi rwose yarenganye ubuyobozi bumwiteho uyu nawe ati bonjour buriya rero abo mwumva bicanye ni bake mu baba babitekereje cyane ndi umwarimu ariko birababaza kubona ufite abana ababa mu ishuri bari guhombera mu makimbirane y'ababyara umwana amubaza uti kuki utakoze homework ati iwacu barwanaga aba bayobozi muvuga abenshi muri bo ntibaba n'ababorohewe n'aya makimbirane mu ngo zabo ubwo se yabona uko afasha abana batariho ni ikibazo mwari iki kibazo cyari uko usanga umuyobozi w'umudugudu nawe urugo rwe rumanegeka cyangwa ugasanga uwo kagari nawe yarayarwana n'umugore we ni ikibazo
gusana none uko biri kose umuyobozi abari umuyobozi ubwo wagira ikibazo mu muryango wawe kuko wabitorewe ufite ubushobozi bwo kuba wakemura cyane mu gihe uri mu kazi ufite gusanga nange ahandi ahandi nuko ngewe mfite ikibazo angana naraye nkubitwa n'umugabo wanjye ntazara muri morning ngo nangire mvuge ngo umugabo yangubise cyangwa ngo ndamakuru ngo nyavuge na kamera neza oya ngomba kuza nk'abasekera rwose ngo turamwana ni muzima kandi nyamara twaye turwana ariko uko biri kose ubuyobozi nicyo batorewe bagomba kumenya uburyo bagira inama abo bashinzwe munsi ku munsi kandi bakirengagiza ibibazo byabo kugira ngo bakemure ariko ibyo uwo mwarimu avuga nibyo ibi bintu ko bigenda biza byose amakimbirane yose nkuko twabivuze araza akajya ku mwana akagira ingaruka kuri wa mwana kwiga bikanga nkuko bivuze wagize imana murasinzira bashaka no kurwana y'amakayi yawe agacika niyo baheraho n'ubundi byakujugunya uya ati ni kadenesi mugasura kwihangana bituma wubaka ariko guhubuka ni kimwe mu bituma wicuza ubuzima bwawe ati uwo ati ubuzima bwawe ati umutoto nabasuhuje mwubaka sosiyete nyarwanda umutoto ni wowe ngende cyeciri nakwikirije sosiyete rero nawe ubutumwa bwawe nabutanze ati mwaramutse ni mama uwase remera rwose ati umubyera babaje mu mukorere ubuvugizi ku murongo wa telefone nyemerera nitabe uyu muntu ariko nizere ko telefone ye yamaze kugabanya vari madev allo btn mwaramutse neza Ego. Ego. Yes. Urakoze. Ubuyobozi mubwira nubuhe nubwo mutukutu no ikibazo ikibazo gikomeye cyane urakoze urumva yuko abantu bafitanye amakimbirane hagati yabo ntago byose tuvuze ngo gukemura ibibazo no kuzajya kubana kubanisha abantu batabishaka oya wijya gufata runaka ngo ushaka kumuhuza na runaka kandi badashaka kubana ibi nibyo bizavamo kwa kwicana nyine n'ese uri kwinkira wo muntu ntamushaka sisa akaba wa musore wo muntu za wo mu bugesera wa mukobwa yagiye kuba yo kumbaraga muri covid cyane urambwa ko ari abantu ba wabana gusa se utabishaka imyaka yanambwiye nsanze kubyihangiye gatatu iki cyabaye hangaha n'ukuvuga ko ubuyobozi bwo buri uko mubanisha abantu batabishaka niko yamakimbirana akura umugabo yikundi yundi umugore yaramaze igihe yari yarahukanye oke nibyo yakoze nawe ntago ari byo ariko nanone niba adashaka kubabana mwimumutsindikaho
kuko ibingi bishobora gushyira ubuzima bwe mu kaga n'uwo mwana wawe babyaye nawe uzarebe iyo ubana ubuyobozi ariko nawe umenye uburyo bukemura ibibazo mujye mumenye uburyo mukemura ibibazo hari ukuntu bashyiramo ikintu cyo kutoroshya kandi buriya nibyo batubwiye mu butumwa koroshya ikibazo bituma ni ukuvuga ngo ushobora kubaza uwo mudamu urashaka iki ni imitunga kebeho aguhe cyangwa kuko hari umuntu uvuga ati nzakwizirikaho kandi akiziritse kumuhoro gasiga kawuciriye cyane noneho ugasanga umuntu ni imitungo yashakaga ntari bwe rurenga yivuge nawe kandi ushaka kwiheba koko warayivunikiye mwana nasezeranye yego ariko ugasanga umuntu aje mu buzima bwawe aje kukuzonga nta kintu ashaka nta mwana yahabye cyangwa se nawe yahabye n'umwe niyo turi farimo arakoresha ariko mu gihe ko abagabo nago nago nagari ibiti abagabo n'abantu bafite amaraso bafite umutima utera bashaka ubuzima iyo byanze kuri a kuri b byashoboka niyo mpamvu uvuga nti uwo muntu ubugiye kwica cyangwa se guhemukira harahandi hanafite agaciro harahandi hanafite akamaro harahandi hantu yaba umugabo kuba ku muryango imiryango nayo ikazi kinjira mu kibazo ikazaho kugira ngo icyoroshye kagikomeza umuryango mukoga akavuga bati uriya mugore nawe ntazamushake ukora uko ushoboye nawe ntibazaba kandi abantu benshi 90% nizo mind bafite nizo mind bafite ibyo bitekerezo bafite aho kugira ngo agende nawe umugore urumva ko umugore atinye ko umugabo agiye gushaka undi mugore ahisaga uko kare yose ni yari yaragarutse ahubwo abonye umugabo yibone yundi nawe arashaka kuza ariko bitekereza nk'ibingi rwose ntihazamo gatanya ya mahugurwa cyangwa se zanamaze itangwa ibi nabyo birakwiye ko abantu babivugaho cyane ntabwo bivuze ngo wagi ye mugero naka n'ibyo byo bitabikemuye ngo ugaruke ugarutse kuko ubonye ko hari cyahindutse umugabo ntagaruru ugikingu kingura kingu kingu n'umuntu ukeneye ubuzima ukeneye kubaka ukeneye kubaka umuryango noneho nk'ubu ngubu ikibazo kiza kurya nagukize reka bajye muri divorce umugabo umugaza avuga ati azayibima azanga aya zaba namara kuyibima wawe ndero ugiye gushaka wawe ndi wo ku ruhande wa mugore avuga ati rura rwo rura mugabo afite ibibazo n'ibindi migozi myinshi muzirika sinanajyayo amubujije amahirwe sibyo wa mugore na wa mugabo na handi ari ntabayeho neza kuko ari kunkeke ya famiye yose urukumva murage ngo umugabo azi yahure koko ibi ni ndo mu muryango rero ntago byoroshye ntago byoroshye niyo mpamvu gusa nanone ubuyobozi mudufasha tugana ku musozo rero uyati turi kugana ku musozo biragoye rushako rw'ubu ngubu ntirworoshye kizaho nagatangara uyati mudukorera ubuvugizi bw'icyo kibazo cya rero ntago kiri gusobanuka yashyizeho ngo namba z'umwana bafitanye ariko ubuyobozi buri kumuhambiraho umugore ku ngufu byatumye rero ngo bakinga inzu imyano wa mugabo inzu uwo mugabo abamo ngo bazayikingura ruko yemeye uwo mugore bari kumuhambira bayobozi rwose niba ari n'ubuyobozi bwakinze inzu murimo murakora n'amafuti izo nshingano zo gukinga inzu y'umuntu mwazikuye he ati naramwaramutse ati shanda bakunda ariko usibye imana iyi si yaranduye yewe mbona ati ngendagaye abantu bicana bazi ubwenge ko murenganya leta ibera mu ngo n'imana izi murakoze pedaste rwamagara aya makimbirane rero reka tuyasoreze ahangaha gusa musaba kuza gukomeza kuduha ibitekerezo byanyuko turacyakomeje n'ikiganiro cyacu gusa icyo twavuga ni uko babyeyi bamuhana abana banyu mube hafi abana banyu umunsi ku munsi rimwe aragiye gushaka mwicaze umuganiriza ushobora no kumubaza se uri kumva icyo ari cyo gihe uri tayari guhura na bya bibazo byo mu muryango umunsi ku munsi uburyo atari na tayari bamwe ati ba wicariye wowe umwana wanjye ukomeze wibere hano ukomeze wirire ibyacu byo twatekereje igihe kizagera uzajya wajya ku mugabo wifata umwana wawe ngo umusunike gutyo gusa mwe twavugaga ngo wenda ngo bamuteye inda ngo genda ngo sanga umugabo ko yaguteye inda oya babyeyi mufasha abana banyu kuko burya umwarimu wa mbere cyangwa se umuntu ugomba kuba hafi bwa mbere ni umubyeyi wawe mu gihe rero utamufite hakaba hari abantu benshi batafite ababyeyi reba wa muntu wisanzuyeho umubwire ibyawe umuganirize kuko nta umutwe umwe wifasha gusara niko wajya bavuga yego aguha inama cyangwa se umwe wamubwira ikibazo cyawe runaka agufashe naho ubundi kubaka ntago kubaka twavuga ngo biragoye nta nubwo byoroshye kubaka ntago byoroshye cyane ni ishuri kandi umuntu arinda avayo uzabaze mukecuru wawe uvuze uti se igihe umaze ahangaha ubwo ati
bihora ari bishyashya. Ibintu byose bihora ari ibintu ari bishyashya, ube waragiye ejo ubumaze imyaka 20 kubera iki? Ni ishuri rinini rinini uba ugiye mu kandi ugomba kuri kiga uko byagenda kose wabyanga wabyemera iryo shuri uzarijyamo. Uzarijyamo. Ibyo bintu tuvuga ngo hari ibintu nyine uba waramaze kwakira ubwo ati nta nabihungira nta kundi. Niyo mpamvu rero babyeyi mufasha abana banyu. Ikindi kandi abaturanye. Umuturanye niwe wumva kwa runaka hari bombori bombori kuki wumva wowe waryamo ugasinzira. Nyabona menya amakuru. Umuturanye wawe atasinziriye. Kiri uyu muturanye fasha abantu kugira ngo aya makimbirane abashe gukemuka. Ko ndibaza yuko nawe mu gihe uzumva ngo umuturanyi wawe bamwishe bizakugiraho ingaruka. Bizakugiraho ingaruka cyane. Niyo mpamvu dukwiye kujya dutanga amakuru ahantu hagaragara amakimbirane bitaragera kuri revue kuba abantu bakicana hagati yabo. Ubuyobozi bw'inzego z'ibanze mudufashe. Mufashe Abanyarwanda nyaboneka. Mufashe aba bantu aya makimbirane abashe gucika. Abashe kuba yacu. Ibintu byo kuvuga ngo umuntu yishe undi ibintu rwose bicike. Kuko urugendo nk'uru nguru twaranyuzemo igihe kirekire kirekire ariko enough is enough. Bikeneye ko ibintu birangira abantu bakabana neza mu mahoro. Ntabwo dukeneye ko abana bari gukura kuko abana bari gukura barebera ku bakuze. Yego. Ntabwo dukeneye ko abana bari gukura binono bizaba byarageze kuri level irenze. Ya kuko intera. Uko bigenda bikura abana nyine hari n'igihe kizajya akavuga uti ngiye ntabwo nakwemera gushaka kubera yuko urari gusanga ugiye n'undi ni urupfu reka tukubwira aha ngaha ati byabaye kuri mama narabibonye byabaye kuri papa narabibonye byabaye kuri mukuru wanjye narabibonye byabaye kuri mushiki wanjye narabibonye niyo mpamvu rero inzego z'ibanze mushyireho imbaraga rwose niba ari n'inyigisho muzitange uko bishoboka niba no gukurikirana wa muryango umunsi ku munsi mu bakurikirane ya miryango iharanira uburenganzira bwa muntu ya miryango irwanya amakimbirane mu ngo muhaguruke rega ntabwo bivuze ngo kuba uri wayeneje runaka ugomba kwicara mu biro hoya gera hahandi hari bya bibazo umenye ngo byifashe gutyo kandi mukore follow up ushobora kuva aha ngaha uyu munsi ratifa twajyanye amakimbirane tukavuga ngo turiyunze kandi nyamara ntabwo twiyunze muri twebwe tubashe kubibereka ko twiyunze ariko umunsi ku munsi yanzi ikagenda ikura ikagenda ikavamo twakica rero amazi ashyushye cyangwa se nkaza gutera ikindi kintu nkabona kugira nabi reka rero ducumbikira aha ngaha tugaruka mu kanya tureba n'andi makuru yacu agiye atandukanye.